Iminsi 9 ishize mbonye asohoranye indirimbo n'uwitwa Adrien Misigaro bayise "Nkurikira". Imaze kurebwa n'abantu 312,353 mu minsi 9. Hanyuma ibyo ntabwo bikuyeho ko mu minsi 4 ishize Mbonyi yasohoye indirimbo yise "Nitosha", imaze kurebwa n'abantu 564,531. Iyo ni ingingo ya mbere. Ingingo ya kabiri: ese wari uzi neza ko "Igikomere" ndetse n'indirimbo "Ubutsinzi" ya Niyo Bosco ari indirimbo zikundwa n'abantu bafite trauma cyangwa se bahuye n'ibibazo mu rukundo? Kanda subscribe maze uze tubane. Kweto rero Pro Entertainment tubahe ikaze. Bati ngo ubundi ni ikintu nicaye ndagenzura, ndavuga ngo se ubundi kugira ngo umuhanzi akorane n'undi collabo cyangwa se bakorane indirimbo bigenda gute? Njyewe nakoresheje ubugenzuzi bwanjye cyangwa se nshyiramo amarangamutima, ngendeye ku ruhande rwanjye, nsanga gishobora gutuma ukorana n'undi indirimbo, njyewe ushobora kuba wowe uri umuhanzi, nkaba nzi neza ko umaze kwamamara cyangwa se ugeze kure, ariko nkavuga ati ngo uyu muntu twaratangiranye. Namara kumenya ko twatangiranye, nkahita mvuga ati ngo uriya muntu ntabwo yanyima collabo, kanyine nyimusabe, ni nk'umutego muteze, ukayimpereza niba waba utabishaka, ariko ukayimpa kuko nta kintu wakora. Ni kwa kundi umuntu mwiganye, waba warabaye ikintu, ubundi aza guhamagara rya rindi mwiganye muvugana kabisa. Ni ukuvuga ngo nicyo narebye, ndavuga ati ngo n'ahandi hantu usanga bavuga ati ngo iyo umuhanzi uri hasi ashaka collabo uri hejuru aramwishyura. Mpita mbihuza, ndavuga ati ngo se ni iki gishobora gutuma umuhanzi asohora indirimbo, nta n'icyumweru kirashira asohoye iyo ndirimbo n'undi muhanzi, agahita asohora iye? Ese aba ashatse kwerekana iki? Nk'ubu ngubu hari hashize iminsi 6 gusa basohoranye indirimbo, ndavuga Mbonyi na Adrien Misigaro bise "Nkurikira". Hanyuma muri iyo minsi 6 icyumweru cyari kitarashira, mu minsi 2 gusa, ubwo ndi kubara, indirimbo imwe yari imaze iminsi 6, indi imaze iminsi 2, Mbonyi yasohoye indirimbo "Nitosha" yari imaze kugira 300,000 birenga. Hanyuma iyo ngiyo yari ikiri muri za 200 yahise yisiga. Yari ifite comment 200,000 na 2,500, indi ifite comment 1000. Ubwo ndavuga iyo bakoranye. Ubwo bishatse kuvuga ati ngo collabo iri hasi y'indirimbo yiwe ubwabo. Ndavuga ati se ko abantu bahuje ababakurikira bose bakabashyira ku ndirimbo imwe, ni gute indirimbo y'umuntu umwe izamuka ikagera kure? Mpita nibaza: se uyu muntu akoranye n'undi collabo ntabwo ayisharinga kubera ko itagiye kuri channel ye? Yaba aricyo cyatumye Adrien Misigaro yegera Mbonyi se akaza gukora indirimbo nawe nk'uko, kuko iyiwe bakoranye na Meddy ntabwo nigeze nyibona kuri channel ya Adrien Misigaro, narayitegereje ndayibura. Niba yarahise avuga ati ngo naba nibo ba miliyoni viewers tugira cyangwa se views tugira, abantu bagira ama views tugira mu Rwanda ni abo ngabo, akavuga ati ngo niba Meddy yarayishyize kuyereka nanjye kureba Mbonyi, ariko bihita bihurirana nuko Mbonyi nawe afite indirimbo ye bagiye gusohora. Niba Mbonyi yaramubwiye ati ngo ese uremera ko ngiye gusohora indirimbo dukorane, cyangwa dukorane gusa ibindi tubyihorere? Nuko rero barayikora, ariko bahise bayicutsa hakiri kare mu minsi 6 gusa, nta cyumweru kirashira, cyangwa se mu minsi, ubwo ni mu minsi 4, Mbonyi yarahise asohora nawe iyiwe. Ariko igitangaje mu kurusha ibindi ni uburyo ahubwo iya Mbonyi wenyine ku giti cye yanasohoye nyuma y'iminsi ingahe ariyo yayiruse cyane. Kugeza ubu ngubu tuvugana aka kanya aka ngaka ndi gukora iki kiganiro, hashize iminsi 4 Mbonyi asohoye "Nitosha", imaze kurebwa n'abantu 564,000 birenga. Hanyuma afite comment 300, 3,300. Hanyuma indirimbo yabo bakoranye ari babiri imaze iracyari kuri za comment 1000, ariko abantu bo barazamutse bageze mu 300,100, 312,000 bamaze kuyireba birenga. Ubwo urumva ni ibintu utamenya uko bimeze. Mubanze mumbwire: ese kugira ngo umuhanzi abe yakorana n'undi ndirimbo, hanyuma ayicutse igihe kitaragera cyangwa se itarazamuka ngo igere kure, biterwa n'iki? Ese umuhanzi yakoranye n'undi collabo ntabwo biba byemewe ko ayisharinga, ku buryo muhuza indirimbo muri babiri cyangwa se muhuza ibitekerezo, igitekerezo kimwe kikaruta icya babiri? Ntabwo hari ibintu biba byumvikana. Mutubwire. Hanyuma nari.